umunsi ku wundi ikoranabuhanga rikomeje guhindura ubuzima bw'abatuye isi, ndetse ubu umuyoboro wa interineti yihuta ya 5G ni uhanzwe amaso nk'ugiye kugira uruhare rukomeye mu guhindura ubuzima bw'abantu. Ni umuyoboro ugereranywa nk'intambwe nshya, ndetse nanone nk'itafari rizaganisha ku rugendo ruhindura buri kimwe, uhereye ku buvuzi bwifashishije ikoranabuhanga, nk'aho umuganga ashobora kubaga umuntu kandi batari kumwe, ikoranabuhanga mu modoka, mu buzima busanzwe ku buryo waba uri ku kazi ugacana imabura wasize mu rugo, n'ibindi bizwi nka Internet of Things. Ni byinshi ariko wakwibaza impamvu abantu muri iki gihe bashishikariye 5G. Ni iki cyayo cyiza gitandukanye n'ibisanzwe, cyangwa se ni ibiki zahindura mu buzima bwa muntu? Mu Kinyarwanda cyoroshye, 5G wayisobanura nk'icyiciro cya gatanu cy'ikoranabuhanga ryihutisha amakuru kurusha iryari risanzwe. Gusa iyo tuvuze kwihuta bisobanurwa kwinshi. Nko muri Amerika, sosiyete y'itumanaho ya Verizon iherutse gukora igerageza kuri 5G, isanga ishobora kwihuta nk'igihe umuntu amanura ibintu akabona gigabyte imwe n'ibice zeru ku isegonda. Ni ukuvuga ngo ni nk'inshuro ziri hagati y'icumi n'ijana z'umuvuduko usanzwe, ndetse ni umuvuduko mwinshi utanabona no ku miyoboro ya fibre optique. Bisobanuye ko uyifashishije ushobora kumanura kuri interineti ibintu amagana ku muvuduko wo hejuru. Ntabwo ari umuvuduko gusa, niba uri kuri interineti ugakanda ku kintu runaka ugiye gusoma, hari umwanya bifata kugira ngo rwa rupapuro wakanzeho rufunguke. Ubusanzwe bishobora kumara milisegonde 20 kugira ngo rwa rupapuro rufunguke, ariko kuri 5G ni munsi ya milisegonde imwe. Bifate nk'aho ari nk'igihe bitwara kugira ngo telefone yawe itere mu murabyo mu gihe uri gufotora. Mu isegonde rimwe harimo milisegonde 1000. Ikindi kiza cyayo ni uko iyo ifite ubushobozi bwo kuba wacomekaho ibikoresho byinshi by'ikoranabuhanga kurusha ibyo washyira kuri interineti isanzwe, ukayifashisha mu rugo wenda ucometseho firigo yawe, ikaza kuguha amakuru ko ibintu birimo byakonje cyane cyangwa se ibigiye kubora n'ibindi. Wumvise ibyo ikora uhita wibaza ku giciro cyayo. Uwo mu Rwanda ntabwo ihari wenda ku buryo twarebera ku bintu byo hafi yacu, ariko nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, sosiyete z'itumanaho ziri kwishyuza nibura amadolari 10 yiyongera ku yari asanzwe yishyurwa n'umuntu ku kwezi. Uru ni urugero rwa Verizon. Kugira ngo ukoreshe 5G bisaba kuba ufite igikoresho kiyakira. Ntabwo ari kibonetse cyose. Urugero nka telefoni nyinshi ziri gusohoka zigezweho zakira 5G, kimwe n'uko hamaze iminsi yasohoka izakira 4G. Umwaka ushize Samsung yashyize ku isoko Samsung Galaxy S10 ishobora kwakira 5G. Ikindi ni uko telefoni nyinshi zashyizwe ku isoko mu ntangiriro z'umwaka ushize usanga zikoresha ikoranabuhanga rizifashisha kwakira no gutanga amakuru ryakozwe na Qualcomm rizibashisha no kwakira 5G. Uyu mwaka byitezwe ko hazashyirwa ku isoko telefoni nyinshi zakira 5G kurusha ushize. Rinde Voice TV komeza ukore subscribe, niba utarakora subscribe ubundi ugenda ugezwaho amakuru agiye atandukanye kugeza aho.